Ndabasuhuje mwese abakunzi ba Artist TV impamyabumenyi mwe tugikomeje kubana muri uyu mwaka wa 2022 kandi nizere ko mwawutangiye amahoro. Muri uyu mwanya tugiye kureba amwe mu makuru yagiye acicikanwa hirya no hino cyane cyane imbere mu gihugu muri iki cyumweru cya mbere cy'uyu mwaka wa 2022. Ntimuze gucikwa murabo muri kumwe nanjye Ishimwe Eritie. Bahaye ikaze. Nongeye kandi mbahaye ikaze. Inkuru ya mbere tugiye kurebera hamwe ni iry'iruka ry'ikirunga cya NYIRAGONGO yongeye kunugwanugwaho muri iyi minsi. Ese byaba byatewe n'iki? Impuguke zishinzwe gukurikirana ikirunga cya NYIRAGONGO zatangaje ko cyongeye kugira amazuku yaka mu nda yacyo ndetse kikaba kirimo kuzamura imyotsi myinshi mu kirere. Tugiye kureba ese ingaruka ziterwa n'imyuka isohoka muri NYIRAGONGO ni zihe? Ibyagaragajwe n'impuguke z'ikigo gikurikirana iby'ibirunga gikorera mu mujyi wa Goma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byerekana ko icyo kirunga kirimo kohereza imyotsi ya sulfuric oxide mu kirere, imyuka ibarirwa hagati ya toni 5,000 na toni 50,000 ku munsi. Iyo myotsi ijya mu kirere ikavayo yabaye uduce dutoya tugwa ku bimera, mu mazi, ku bikoresho bitandukanye ndetse n'abantu bakaba bashobora kuyihumeka kubera ukuntu tuba twabaye dutoya. Y'abantu bayihumetse rero ibishobora kubateza indwara zitandukanye, urugero nk'indwara ya bronchite ihoraho. Ikigo gishinzwe ibidukikije mu Rwanda REMA tariki ya 5 Mutarama 2022 cyavuze ko cyafashe ibipimo by'ubuziranenge bw'amazi y'ikiyaga cya Kivu gisanga afite ubuziranenge, ariko umwuka wo mu karere ka Rubavu atari mwiza nubwo cyongeye ko bidafitanye isano na NYIRAGONGO. REMA yasabye abaturage mu karere ka Rubavu kwambara neza agapfukamunwa birinda imyuka no kugabanya ibikorwa bakorera hanze birinda kubaho iryo vu rya sulfuric oxide ryabageraho. REMA kandi ikomeza kugira inama abaturage gutwikira ibiribwa n'ibinyobwa, koza neza imboga n'imbuto no kwirinda kunywa amazi y'imvura kuko iyo myuka iri mu kirere yihuye n'imvura bikora uburozi bwakwangiza umubiri vuba. Kandi bakomeza bavuga ko iyo myuka ya sulfuric oxide idakangwa no guteka amazi nk'uko benshi babikeka kuko atari microbe ahubwo ihuye n'amazi ikora ubundi burozi. Dukomeje kandi n'izindi nkuru zagiye zishikana muri iki cyumweru, hagaragaye umworozi wo mu mudugudu wa Kayange akagari Kandama mu murenge wa Karangazi mu karere ka Nyagatare umaranye imyaka 2 imparage mu rwuri rwe rurimo n'inka. Zaje ari 2 ariko ubuzimaze kuba 7. Akaba ari naho hera asaba urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB kumukiza izi imparage kuko zimwangiriza kandi zikamuteranya n'abaturage. Indi nkuru yagiye icicikana muri iki cyumweru, mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunani, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko iperereza ryakorewe ku bantu 11 bapfuye ndetse n'abandi 4 bahumye amaso nyuma yo kunywa inzoga yitwa umuneza, byagaragaje ko iyo nzoga yarimo ikinyabutabire cyitwa methanol. Ubundi inzoga zisanzwe zirimo ikinyabutabire cya ethanol cyangwa se alcohol, ariko iyi nzoga yo yitwa umuneza imaze kwica abantu 11 n'abandi 4 bamaze guhuma yo yagaragayemo ikinyabutabire cyitwa methanol. Akenshi iki kinyabutabire cyitwa methanol gikoreshwa mu kwica udukoko. Indi nkuru kandi yacicikanye cyane ni ibintu bitari bisanzwe bizwi. Umupadiri wa diocese ya Cyangugu Sibomana Jerome yasezeranye n'umugore we Ngabire Teddy imbere y'amategeko kuzabana ubudatana nyuma y'uko asezereye mu gipadiri akiyemeza kuba umurayiki. Uyu ni umuhango wabereye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye ku wa 5 tariki ya 7 Mutarama 2022. Ibi byabaye nyuma yaho Padiri Sibomana yavuye mu gipadiri mu mwaka wa 2020, akaba yari amaze gukora ubutumwa butandukanye muri paruwasi ya Yove, Nkombo na Shangi Cyangugu. Akenshi bikunda kuba bidasanzwe kumva ko padiri yambuye ikanza akiyemeza gushaka umugore, bikunze kubabaza abakristo ndetse na bagenzi be bakoranaga umurimo w'Imana n'abaseseridoti bagenzi be, ariko bikaba byiza kumesa kamwe nk'uko bamwe mu bapadiri bajya babikora. Nsengiyumva Evariste w'umufutuzi, iri ni izina bakunda guha abantu bambutse akanyanga wo mu mudugudu wa Rwamiko akagari ka Kabungo mu murenge wa Kiyombe, ari mu maboko ya polisi station ya Nyagatare nyuma yo gufatanwa litiro 187 za kanyanga yari akuye mu gihugu cya Uganda zizaniye shebuja witwa Uwizeye utuye mu murenge wa Kiyombe. Uyu Nsengiyumva Evariste w'imyaka 23 mu kwisobanura kwe avuga ko yarazi ko agiye kuzana imyenda, ahageze ahura n'abantu atazi bamuhereza zikanyanga, abanza kwanga kuzitwara ariko ageze aha atinya ko bamugirira nabi abona kuzizana. Ngo yafashwe saa 8 z'ijoro kuri tariki 6 Mutarama 2022. Uyu Nsengiyumva icyaha kibaye kimufashe
yakatirwa igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 5 ariko atarenze na miliyoni 10. Tunyarukiye muri siporo duhere mu gihugu cy'u Rwanda, nta kindi cyagiye gicicikanwa cyane nk'isubukurwa rya shampiyona ndetse n'imyitozo y'umupira w'amaguru mu gihugu. Ibi byaherekejwe n'andi mabwiriza menshi agiye atandukanye, ariko iryagiye ryibandwaho cyane ni uburyo abafana batemerewe kugera ku kibuga umupira uzajya iberaho cyangwa se imyitozo. Muri Afurika muri rusange nta kindi kintu kirimo kuvugwa nk'itangira ry'imikino ya African Cup of Nations ryatangiye uyu munsi tariki 9 Mutarama rikaba rizageza tariki 6 Gashyantare 2022. Ubu tuvugana imikino 2 yabimburiye indi mikino yo mu itsinda rya A yamaze kurangira. Reka turebere hamwe ku buryo byagenze. Mu mikino 2 yamaze kurangira, Cameroon yatsinze ikipe ya Burkina Faso ibitego 2-1, naho Ethiopia itsindwa na Cape Verde igitego 1-0. Uyu mukino wagaragayemo ikarita y'umutuku yagaragaye ku munota wa 12 habwa umusore wa Ethiopia witwa Yared Baye. Dusoza mu tuntu n'utundi tugiye kureba emojis zo kwitondera bitewe n'aho uri. Ibimenyetso cyangwa se emojis bitandukanye bikoreshwa kenshi mu butumwa bugufi kuri telefone bigira ibisobanuro bitandukanye bitewe n'aho umuntu ari cyangwa se igihugu arimo. Bityo rero ni ngombwa gushishoza mbere yo kubikoresha. Reka turebe ikimenyetso cya mbere umuntu agomba kwitondera bitewe n'igihugu arimo. Igikumwe kireba hejuru. Nkuko mubibona, akamenyetso ubusanzwe kavuga ko ibintu bimeze neza, ariko mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati gakoreshwa nk'igitutsi. Mu mwanya w'akamenyetso k'ikiganza cyerekeza urutoki rwo hagati rukoreshwa nk'igitutsi cyane cyane mu Banyamerika, ariko no muri Afurika bikaba bimaze kwinjira mu mico imwe n'imwe. 2. Ibiganza bikoma amashyi. Ubusanzwe henshi ku isi akamenyetso kerekana gukoma amashyi, ariko mu Bushinwa gakoreshwa nko kwereka umuntu ko umwifuza cyangwa se gushaka kuryamana nawe. 3. Ikiganza cyanditse 0. Henshi ku isi aka kamenyetso kerekana ko ibintu ari nta makemwa, ariko mu bice bimwe na bimwe bya Amerika y'Amajyepfo gakoreshwa nk'igitutsi. 4. Isura ya marayika. Aka kamenyetso hafi ya hose ku isi kerekana ubuziranenge, ariko mu Bushinwa gakoreshwa bashaka kwerekana urupfu. 5. Isura iseka buhoro. Aka kamenyetso mu Bushinwa gakoreshwa igihe umuntu ashaka kwerekana ko atishimiye ibivuzwe cyangwa ibikozwe, mu gihe ahandi gasobanura ko umuntu yishimye. 6. Ibiganza bisenga. Iki kimenyetso twinshi turagikoresha. Henshi ku isi gisobanura gushimira, ariko mu Buyapani no mu bindi bihugu byinshi byo muri Aziya gakoreshwa nko gusaba imbabazi. Ngayo nguko rero ibimenyetso cyangwa se emojis tujye tumenya uburyo tubikoresha bitewe n'ibihugu turimo. Mwakoze cyane kubana nanjye muri Week Trends, naho ubutaha mukomeze kunogerwa na gahunda zose Artist TV impamyabumenyi ikomeza kubagezaho.